Reka ngusuhuze kandi nkwifurize umwaka mushya, wowe watweretse urukundo. Sasa uyu munsi ndi kumwe n'ibyamamare, ndi kumwe na couple, ndi kumwe eba Nzovu kuri guseka. Oya, ndimo guseka kuko Vava, bimeze bite? Baransetsa cyane. Meze neza, ndashima Imana. Ni amahoro. Vava, umwaka mushya. Kuri twese. None se Vava, we na Nzovu bimeze bite? Ko muri iyi minsi murimo muragendana cyane? Duhura mu biganiro, iyo abonye ikirago arandangira, nakibona nkamurangira. Ariko ntagomba nzi ahantu baba, nabo ntibazi aho mba. Ni ubwo buryo duhura, kandi nkamubonaho ubunyangamugayo, kuko niyo yaba yasinze Nzovu ntiwabona akwendereza, niyo yaba yasomye ku icupa ntiwabona agukubita. Mbese muhurira mu muhanda? Utagira urugomo. Muhurira mu muhanda, mu kazi? Nk'uko turi gukora ikiganiro, nko ku mafilime ahantu runaka se. Nta rukundo rurimo? Reka, nta rukundo, ntimugabeze abantu. Nzovu, kuba ugenda wamufashe nk'umuntu w'umusheri, bimeze bite? Oya. Vava, ibyo akubwira nibyo koko. Vava mufata nk'umuvandimwe, mufata nka mushiki wanjye. Urabona, umugore wanjye ntabwo tubana, ariko Vava yagerageje kungira inama, akagira ati: "Nzovu, ziriya ndangamirwa, ziriya nda ugendamo za Sodoma n'agashyekero," avuga ba Risa, avuga n'abandi, koko bariya baruta umugore wawe w'umukonyine wakubyariye abana bane. Ati: "Reka cyo kora, ngewe igihe nzagufata ukanjyana aho umugore wawe atuye, nkabahuza, sibyo? Nkabahuza, nimba ari n'amakosa wakoze nkagusabira imbabazi." Ibyo byigeze kubaho, abantu bakuru mu biganiro barasakuze: "Se Nzovu kuki yahisemo dore imbogo Vava? Kuki atahisemo abasaza nka ba Kanyombya n'abandi bakuru, agahitamo dore imbogo Vava?" Nuko dore imbogo Vava twakoranye ikiganiro kwa Manibo muri Igisiraje, tugerageza guhamagara umugore wanjye dore imbogo, aba ari umuvugisha, baravugana, umugore aramubwira ati: "Nta kibazo Vava, uzadusure, nta kibazo, mu rugo ni karibu." None se ubu warabisubitse, urabikomeje? Oya, iyo gahunda ndayifite Vava, uyu mwaka rwose ntabwo uzarangira ntari kumwe n'umugore wanjye n'abana banjye. Tutarajya kure, ngewe ndashaka Vava abanza turirimbire iriya ndirimbo ye nshyashya. Kabongoma. Nzovu, ntabwo uyizi wowe? Ntabwo nyize. Ejo niho wa mugore bita Mama Queen, kuko afite touch, niho yayinyumvishije. Ariko ngewe numvise ari indirimbo nziza cyane. Mama Queen ninde? Mama Queen, urabona, ni umuntu muri iyi minsi nsigaye nitiza buke bukeya, aho umugore wanjye tutarabana neza, sibyo? Wendeza. Reka mumenye ko ndi umugabo, uriya mba mfite mama. ibyo nkeneye. Mama Queen niwe mfite muri iyi minsi, aho umugore wanjye atari, Mama Queen arahari, sibyo? Ariko iyo ndirimbo Mama Queen yayinyumvishije, ni indirimbo nziza cyane, imaze kurebwa ifite views 102,000. Iyo ndebye indirimbo ya Vava, mbona ari indirimbo iruta iya Joyeuse. Joyeuse afite indirimbo ya Noheli, ariko iyo urebye iyawe yasohotse, ya Joyeuse yasohotse kuri Noheli, yasohoka mu bihe bya za bona nyuma, ariko urebye igihe yawe imaze Isohotse ejo bundi. Ejo bundi. Menya icyumweru menya cyashize. Wowe uzamudepasa. Iyo wumvise indirimbo ya Joyeuse n'iyawe, niyo ifite injyana irimo ibintu by'ubwenge, birata igihugu cyacu, birata umubyeyi wacu Paul Kagame dukunda twese, nta cyatatugejejeho, niwe watumye dukina filime mu Rwanda, kuko mbere ngewe navutse ku bwa Habyarimana, ariko kiriya gihe twari turi mu mwijima, twari turi mu rujijo, nta bintu by'amafilime yabagaho, nta iterambere ntaryo. Ariko umusaza igipfunsi nanjye ndamwemera, Paul Kagame. Ko gipfunsi. Oye, oye. Umva igisakuzo Abanyarwanda twabahaye: havuyemo umwe twashira. Ishyiga ry'inyuma. Havuyemo umwe twashira, Abanyarwanda. Abanyarwanda, tuvuyemo umwe twashira. Paul Kagame. Paul Kagame nyine. Urumva nyine. Vava, Ubwo rero noneho katuririmbire. natunyuzeyo ndirimbo kuko Katuririmbira ako ni indirimbo karirimbo. ifite injyana nziza. Abanyarwanda baranayikunda cyane. Kabeho ngoma ngoma y'Abanyarwanda, kabeho ngoma ngoma y'imihigo, kabeho ngoma ngoma y'umurage, urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo, urakabeho ngoma wampaye ijambo ry'ubuzima, urakabeho ngoma ubu nanjye mfite icyizere, urakabeho ngoma ngoma y'imihigo, urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo, nzataramira muri ngoma mbyine nibutse iri jambo, nzataramira muri ngoma singiza iri jambo, nzataramira muri ngoma ndirimbira ijambo, nikabeho ngoma ngoma y'imihigo, kabeho ngoma ngoma wampaye ijambo, urakabeho ngoma Abanyarwanda twese dukunda, urakabeho ngoma watugejeje ku mihigo, urakabeho ngoma watugejeje ku majyambere, urakabeho ngoma ngoma y'imihigo, urakabeho ngoma ngoma wampaye ijambo. Oh yeah, igipfusi sha. Vava ufite indirimbo. Vava, iyo ndirimbo yawe iri mu njyana bwoko ki? Ni gakondo? Ni iyihe njyana? Ni mu njyana ya gakondo. Tugakenyera bya Kinyarwanda, ariko gakondo ivuga ku mihigo. Mihigo y'umukuru w'igihugu. Imihigo umukuru w'igihugu yagejeje ku Banyarwanda. Ariko nzovuze kwitegereza. Ubu Vava nawe arashaka kumushyira mu mubare w'abagore bawe. Oya, Vava njye ntabwo namushyira mu mubare w'abagore, kandi angira inama ngo nsubirane n'umugore. Vava angira inama. Oya Vava, uyu mwaka ni uko. Uyu mwaka Vava. Iyo yabonye wakoze ibiganiro se akavuga ngo uri inshuti ya Mama Queen, akabona wakoze ibindi uvuga ngo uzajya kumucyura, buriya biramucanga. Ega Mama Queen nawe ni umusitari, niwo duhura nawe mu biganiro, ibyo nabyo. Ubu se ko dukoranye ikiganiro? Ese njye ntabwo duhura? Njye nawe duhura mu biganiro no mu mafilime. None se Vava koko wowe uzi impamvu ngufata nka mushiki wanjye, ngufata Mama Queen wamufata nk'umushuti wawe nawe nyine rwose mwese mbafata, mwese mbafata nka bashiki banjye. Buri umugore. None se Nzovu, buretse gatoya mureke kutuvanga. Umukunzi batubwiye Vava afite mugufiya si wowe? Umugabo mugufiya wundi ni nde? Ariko reka nkubaze wa munyamakuru, reka nkubaze. Unukuba ko abantu bose bagufiya ni Nzovu. Impamvu mvuze gutyo bamwe ni banyabugogo, nuko ari bamwe baca amatike, baca amatike banyabugogo, ni mwebwe muhorana. Uzi ko Nzovu yamutaye ubukwe? Narakubonye muri filime. Twakoze, hari indirimbo ya Angelique twakoze ubukwe ndabambarira, ariko ntabwo abantu bagufiya bose muzabona muvuge ngo ariko Nzovu niwe muhorana. Oya, hari n'abandi bagufiya tuziranywe. Bande banyuze hano ni Nzovu na Vava, ni n'abandi bagufiya tuziranywe batari Nzovu. None se nyine tugomba guhanyura. Ese Vava ubundi reka nkubaze, reka nkubaze, sibyo? Ngiye kugucarenjinga, sibyo? Hagati ya Kanyombya na Papa Sava baguhitishijemo wahitamo nde? Njye ntabwo Papa Sava muzi. Ntabwo muzi? Ubwo wahitamo Kanyombya. Nyine urabona badukorana nibo nzi. Papa Sava rero njya mubona kuri YouTube gusa, uncishamo amaso nko mu bintu bakoze sindamubona na rimwe. Bamenye uramuzi? Hanyuma Bruce Melody na The Ben wahitamo nde? Ndabazi nkahitamo nde ngo agira ate? Akubere musaza wawe. Ambere musaza wanjye? Ese mbona kubera musaza wawe ku ngufu? Nyine ni urugero baguhitishijemo. Cyangwa ahubwo uvuga ngo agutera inkunga ni urugero. Nose kuba musaza wawe. Agutera inkunga ninde wahitamo? Wahitamo Bruce Melody. Wahitamo Bruce Melody. Ariwe nabonye ari nawe twakoranye ikiganiro. Mvugishe ukuri. Ari nawe wampaye inka, ubwo rero niwe nahitamo. Inka regera igwe neza. Yampaye 250,000. 250 sagura inka. Nyagura mwe. Ugira nimero ye? Ndazigira. Za Bruce Melody. Mujya munacata? Ducata si bike. Kuri WhatsApp. Njye ntabwo njya nkunda kubona umwanya wo kubahuka abantu. Hanyuma nguhitishijemo Manibu na Irene. Na Irene. Bose nta n'umwe nahahira nabo, bose ndabemera ni basaza banjye mugani wanjye. Ava ducanga nta n'umwe nahahira. Hitamo. Na muri rusange bose mbahahiraho. Urumva ari uko bose ari abavandimwe, ntawe navuga ngo uyu ngo namuhitamo ngo undi sinamuhitamo. Baguciyeho bose bari ku igare, ninde wakwemera ko gutwara? Bose bantwara. Ese wagenda ku magare abiri? Gutega umwe ngenda mu kugaruka nkatega undi. Ariko Vava ufite ubwenge bwinshi. None se sibyo? Ufite ubwenge bwinshi kandi ubwenge burasaza. Reka ntabwo mfite bwatuma nsa. Kuri ubwenge burasaza. Nuko bimeze uko namutega ngenda wowe bimeze ni sawa tu. Ngenda guhitishamo nawe. Ngiye mitishamo rwose. Papa Sava na Kanyombya bahitamo nde? Nahitamo nde? Buriya njye iyo ndebye sibyo? Kanyombya ni wamfatiye runini, niwe wanjyanye muri sinema nyarwanda. Papa Sava aza yidusangamo, ubwo njyewe nahitamo Kanyombya. Wahitamo Kanyombya. Bamenya na Kibonke wahitamo nde? Muri Kibonke nande? Bamenya na Kibonke wahitamo nde? Muri bose nta n'umwe nahitamo. Nta n'umwe wahitamo. Aha. Manibu na Irene na Yago ninde wahitamo? Na Yago. Njye nahitamo kugeza ubu kuko uwo maze iminsi nkorana nawe umpemba wansabiye n'amafaranga hanze, nahitamo Manibu. Wahitamo Manibu. Urakoze cyane. Nzovu wowe ntago urya indimi. Njye mvugisha ukuri. Ariko Vava yatubeshye. Oya ntabwo nababeshye. Ibyo nababwiye ndeba. Urabona muri iyi minsi ndahura na Manibu tugakora, nkahura na Irene tugakora. Rero umwe yantwara ngenda undi akantwara mu mataka. Umwe namutega ngenda undi nkamutega ntaha, kuko umwe mutega ku wa mbere nkamuhahiraho, undi nkamutega ku wa kabiri nkamuhahiraho, n'ubundi rero ndi mu rugendo umwe namutega ngenda undi nkamutega ntaha. Ni bya bindi bavuga ngo umubitiye ahareba inzega. Ahareba inzega. Anyimye amakuru. Oya. Kandi ubu mubajije ibindi yansubiza. Ubu se baguhitishijemo Joyeuse na mama w'abapampe wahitamo? Mama w'abapampe. Mama Pampe tumaranye igihe ku imihanda yose, ni umubyeyi wanjye, ubwo rero niwe nahitamo da. Nawe uri umupampe? Ntabwo njye ndi umupampe, ariko nyina Pampe ni inshuti yanjye. Inshuti yawe. Joyeuse se? Joyeuse nawe nyine ni umwana uri aho uri kwitwikira muri showbiz, uzi ko aje vuba. Nagira ngo nawe yaba nka murumuna wawe cyangwa mukuru wawe. Nka murumuna wanjye, ariko umbaje inshuti ko nahitamo mu nshuti. Okay. Ubwo se ubwo hagati ya Kanyombya na Nzovu wahitamo nde? Nta mahitamo ahari ku bantu dukorana, bose turakorana, ni abavandimwe banjye. Ntabwo navuga ngo ndahitamo uyu nguyu ngo uyu mwana, bose ni abavandimwe banjye. Nabonye warafunguye cano. Iriya cano ni iyawe cyangwa hari umuntu uyifite mu maboko ye? Ni iyanjye. Ni iyawe? Bwira abantu ukuntu yitwa bahite banyarukirayo. Barayizi cyane, bayita Vava TV Show. Vava TV Show. Nzovu we kuki nta cano ugira? Aya gushinga cano burya ni ibintu biruje cyane. Nawe uri umunyamakuru wabizi. Ntabwo gushinga cano hari iby'ibanze ugomba kugira. Tuvuga ngo icya mbere ni uko ufite nako telefone ya touch yenda yo sinayibura, ariko ibintu bihenze hari kamera, hari mashini editinga, kandi nabyo bisaba iki? Ubumenyi. Ese Nzovu we ntabwo ukorera amafaranga? Nkora amafaranga ariko aba ari makeya, ntabwo ndimo kubitekereza muri iyi minsi. Uri kubitekereza ngo nawe dukubite cana? Ndimo kubitekereza muri iyi minsi rwose. Aho ni sawa. Vava, Karame, reka ngushimire rero kuba wemeye kwitabira ikiganiro cyacu. Tunagusabe utumenyeshe n'ubutaha nimba tuzakubona. Nzovu nawe. Bibe bityo. Nta kibazo. Ndabizi uri inshuti yanjye, kandi naboneraho kubwira abadukunda abari Burasirazuba, Amajyaruguru, Amajyepfo, aho hose ndavuga East Africa yose, ndavuga i Burundi, ndavuga Abagande, ndabwira Abatanzania, Abanyakenya bose badukunda, ndabwira abari Rwotamasimbi, ndavuga muri Amerika, muri Canada, muri Australia, bose baradukunda, bakomeze bakurikirane iyi YouTube channel ahubwo ntibatubwiye uko yitwa kandi biri aho ngaho kuri microphone. Iki se ko icyongereza vuba urasoma gute? Ngo reality. Ni reality. Bakomeze bakurikirane reality show. The reality show. Bakore subscribe, bakore share na comment, batibagiwe no gukanda ya nzogera. Naho ubutaha ubundi ya nzogera niyo nibikora neza, nibikora neza, batibagiwe gukanda ya nzogera ukazogera se bifata iki? Hari icyo bifata uzakimenya, sibyo? Ubwo ngubwo wa munyamakuru we nongera kudutumira tuzitabira ubutumire bwawe, kandi mbwire abadukunda mwese cyane cyane yewe na Vava n'abadukurikira umwaka mushya muhire wa 2024, bahahe baronke aho bari hose ku isi. Nizere ko nta munyarwanda atari ku isi hose, igihugu cyose uzageramo uzahasanga umunyarwanda, uzahore ndutera inkunga. Vava Amen. Urakoze. Murakoze cyane.